ndikurira ijambo ryitwa ikimenyetso ngo nuko ijwi ribwira bavandi ngo mugende munyure mu murwa amasanyu ye kubabarira ntabyo kureba mataye imisaya irambuye ngo agashinya kumukara oya usangwa nta kimenyetso amasanyu ye kubabarira abasore yabamaje ya abaniga n'abajya mu muhwanye niba nta kimenyetso afite mu muhwanirizemo muraho muraho yemwe Yesu nashimwe amahoro y'Imana bane namwe nitwa Riziki Chantari kuri cano iyo mazina musangaho nimero de telefone ni 07788713 11. Ubwo ngarutse ku ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge. Mana data nyirisi n'ijuru uhimbazwe mana yabasogokuruza ni weho mana nyakuri irahirengeye ni wowe umenya ibiri kubaho byose mwisi ndagushimiye kuri imana ijya yumva gusenga niba ngugiriye umugisha uwiteka ndakwinginze ngo wemere kubana n'umushakazi wawe ubwo nemeye kuba nka mwami agasambi ngo kandagireho uburira abatuye mwisi kandi uramira ubugingo bwabeshi bwe kuzarimbuka kuko ari we mugambi wanzanye hano ku isi wanzanye nk'impanda ngo nibere igikoresho wewe wikorere nyemerera rero icyatumye unzana mu isi aba ari cyo gisohora ngo uciriye bugufi ngo ushyirwe hejuru uwera uwera ndakwinginze ubutumwa bugere ku isi hose mu mahanga yose ababwumvisha imiburo bahindurwe nayo mugambi wa satani ubure habone ku mugambi wera w'Imana urakoze Kristo myuka mibi yose ihezwe abadayimoni bose bakurweho miyaga n'imira bihagarare haboneke kugirira neza kuwiteka ndagushimye ko ari wowe ugiye kwivugira ni mu izina rya Yesu amen muraho muraho yemwe ndabasuhuje bene data shuti z'umusaraba mbishimiye muri hangana afite akabazo ko gusarara mu muhogo hamaranye igihe nimwumva bitari kugenda neza ntibibacumuze rwose bijya bibaho ku muhogo wanjye ngasarara ariko iki ni ikibazo kidatunguranye Imana izabikemura reka dusome ijambo ry'Imana nabazaniye ni ijambo riboneka ahangaha muri Ezekiyeli igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 9 ku murongo wa mbere turagarukira ku murongo wa gatandatu haragira hati umutwe w'amagambo ngo abantu b'Imana bashyirwaho ikimenyetso mu ruhanga ngo maze arangururira mu matwi yanjye n'ijwi rirenga ati abahawe gutwara umurwa nimubigize hafi umuntu wese ufite intwaro yicana mu kuboko kwe nuko mbona abantu batandatu baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru ryerekeye ikasikasi maze ufite intwaro yicana mu kuboko kwe kandi mbona undi muri bo yari yambaye imyambaro y'ibitare ufite ihembe ririmo wino ku itako rye maze barinjira bahagarara iruhande rw'igicaniro cy'umuringa nuko basanga ubwiza bw'Imana ya Isirayeli bwavuye ku mukerubi aho bwari bwahoze bugeze mu muryango w'inzu maze ahamagara uwo muntu wari wambaye imyenda y'ibitare ufite ihembe ririmo wino ku itako rye nuko Uwiteka aramubwira ati genda unyure mu murwa hagati muri Yerusalemu maze ushyire ikimenyetso mu gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikabatakisha kandi bikabatakisha babandi ababwira numva ati nimugende munyure mu murwa mumukurikiye maze mukubite
amaso yanyu ye kubabarira kandi mwe kugira ibambe mutsembe w'umusaza n'umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore ariko umuntu wese ufite ikimenyetso mwe kumwakura ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera nuko bahera kuri abo basaza bari imbere y'inzu amen mwakire neza ijambo ry'Imana angaha twabona no muri Yosua kubyerekeranye n'ikimenyetso ibice bibiri ku murongo wa 18 ariko nacyo reka duhere ku wa 17 ngo abo bagabo baramusubiza bati iyi ndahiro turahije nta mugayo uzatubaho nitugera muri iki gihugu uzapfundike aka kagozi gatukura ku idirishya uducishijemo ariko so na nyoko na bene so nabo mu rugo rwaso bose uzabateranirize iwawe uzapfundika kagashumi ikimenyetso agashumi gatukura aba ni abatasi bari bahaye uwo bita Rahabu wari indaya kubwi neza yari yagiriye abatasi b'Imana bamuharera agashumi gatukura nk'ikimenyetso kugira ngo nibajya kurimbura Yeriko atazarimburukana nabi Yeriko kandi we yakoze neza turebe n'iri jambo riboneka mu itangiriro ibice bine ndi ku kimenyetso umurongo wa 15 ngo Uwiteka abwira Kayini ati nicyo gituma uwica Kayini azabihorwa karindwi kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatagira ubona Kayini akamwica tutiriwe tujya muri byinshi twareba no mukuva aha Abisiraheli basize amaraso ku ngomanyirizo z'ingo zabo bene data kugira ngo bibe ikimenyetso muri mbuzi natambuka umumarayika wari ufite intwaro nyine inkota nuko ataza kurimbura abasize inkomanyirizo z'ingo zabo amaraso akabicana n'abanyegiputa nuko ikimenyetso ni ijambo rikomeye bene data abantu b'Imana bagira ikimenyetso n'abasatani bakagira ibimenyetso no mu buzima busanzwe abantu baragenda ukabona bafite ibimenyetso ukabona umuntu ugahita umwibwira hari igihe ugenda mu nzira ukabona umuntu wambaye imyenda teni ya gisirikare ugahita wibwira ko ari umusirikare ako kanya batabikubwiye no kumusuza ngo murahafande ururimi rwawe ntirujijinganye kubera iki afite ibimenyetso ko ari umusirikare ariko ari n'umusore wabona ari ijeya uko yagira n'imyenda ngo ya gisitare ubona ari tashitashi ya gisirikare ariko wamubona mu nzira ntuhita umwitiranya ko ari umusirikare ukabona ari umuntu usanzwe hari n'abantu bagutambukaho gusa impumuro niba ari umucuruzi w'isamaki ari yaranja gahumura ngifi cyangwa isambaza icyo ni ikimenyetso ku buryo bamubaza ati amasamaki urayafite cyangwa se ari kugura gute kubera iki afite ikimenyetso ari guhumura ngifi hari n'abacuruzi bifu ari yaranja gasa n'ifu hani kigara bakora mu mafu rwose naho yakwirinda atari kwifu ibimuriho ibyo ni ibimenyetso hari n'umuntu wambara imyenda gusa nta kindi gikorwa koze ugahita uvuga uti uyu muntu ni maraya agutambutseho byonyine bimwe bavuga rwose n'abagabo akaba yajya kujyamo akatambukiramo akabaza ibiciro kubera imyambarire ntago avuze ngo ndi indaya ariko imyambarire uko ateye bikakwereka ko ari maraya kubera iki ikimenyetso bamba ndi batandatu bafite inkota aho ngaho muri uwo murwa nuko mbese bari begeranijwe ariko ngo none uwo ngendereye wa wundi umwe gusa wari ufite wino ku itako rye ngo aragenda yumva ijwi ubwiza bw'Imana bwari bwavuye ku mukerubi bwageze ku rusengero ngo arangije uwo muntu w'Imana ngo nuko agiye kubona aramubwira ngo amubwira ijwi numva uyu neze kiyeri umuhanuzi ngo aramubwira ngo ugende unyure mu murwa ushyireho ikimenyetso ku gahanga k'abantu bari kurizwa n'ibizira biri kubera mu murwa biri kubera mu ihema ryanjye biri kubera mu buturo bwanjye bikabatakisha ubashyirireho ikimenyetso turi mu gihe hari abantu babona ibintu imyitwarire ya benshi muri iki gihe
urubyiruko nkatwa bakobwa imbuto za cumbi bamwe bakagira gahinda kabona barababaye bakabifatira igihe bagasenga Imana ntacyo wahindura imyitwarire y'abana b'iyi minsi bigatera abantu benshi impungenge aho usanga umwana muri primaire azi gusamba n'icyo ari cyo kandi yiga muri primaire secondaire rurundi rwego ukohereza umwana ku ishuri ugasanga atashya ari umwana w'umunywaro umugi cyangwa se bakaguhamagara bamufashe mu gikundi cy'abanywira umugi kandi wari uzi ko ari umwana muzima nuko abantu bari kurizwa n'ibizira ariko byagera none mu rwego rw'abakozi b'Imana hari ibintu abantu bihangishijeho kuvuga ngo afite impamvu ngo impano zitwa ngo deliverance ugasanga umuntu ngo ari gusengera abantu cyane cyane iyo mpano ikunda gukoreshwa ku bagore n'abakobwa nibo baderivirwa sinjya numva abagabo babaderivye impano iderivirishwa abagore n'abakobwa yanditse muri bibiliya kandi nanone uhengamye iminwa ntibamuderivira haderivirwa udukobwa twiza gusa abagore bateye neza ariko babandi banyakwigendera ntago bamuderivira kandi iyi mpano ikunze guhabwa abagabo n'abasore sinjya mbona abakobwa baderivira ahanini bibitse iyo mpano yo kuderivira iyo mpano Imana yihereza ngo abagabo n'abasore bonyine nyaboneka mube maso Yesu yabwiye abigishwa ngo mutagwa mu moshi nuko kandi abaderivira ishuro nyinshi ntibabikorera habona baderivira ahantu hiherereye hihishe ngo bari kubakuraho imikoshi n'imyako ibintu Yesu atakoze akoze ib'Imana mubikura he Yesu yaravuze ngo munyigireho ndi umucyo w'isi ndoroheje mu mutima nukuri Yesu Imana takoresheje yo kuderivira mu bwihisho ibintu mwebwe ntacyo mubitekerezaho mube maso mutagwa mu moshi nuko hari ibizira bibera mu murwa ibizira ngo gusanga gakundi k'abakozi b'Imana bari kunywa inzoga bari kunywa ibisindisha ibyo ni bimwe mu bizira kandi biri gutakisha bamwe abera bari mu ihema ry'Uwiteka ibizira nukuri sinjya kubabeshya mbere mu bantu bitwa barokore nta barozi babagamo ariko tugeze mu gihe twikangana turi kwishishanya umugore atahereza umwana mugenzi w'umugore kubera iki uramumuhereza ukibuka yamuvunnya urubavu akamusiga utundu ku munwa ibizira byageza ahera abantu bari kurogana kandi twitwa ngo turakijijwe nuko no kugambanirana bijya bintangaza umupasiteri agambanira mugenzi we umukozi w'Imana akagambanira mwene se bene data ibizira mu nzu y'Uwiteka ugende urebe ibizira biri kubera mu murwa aho umugore ari gusambana akabyara abana badahuje bataraba umugabo muri urwo rugo kandi byitwa ko yamenye Imana ugasanga umugore araririmba n'umuririmbye muri korale ariko ni ndaya ya prezida ya dirija bamushyira imbere kubera iki ni umukobwa kandi arubatse akarenga gaca inyuma y'uwo bashakanye hari n'ibintu byajyaga bibaho akabeshya ngo korale yacera asohokera hanaha itasohotse ari ikigabo yasohokanye nacyo bene data ibyo ni ibizira bibera mu murwa ibizira by'abakobwa bakura amamada sanga umukobwa ari kuringaniza imbyaro ngo batavaho bamutera inda ubundi akaba mu rusengero bazi ko ari umukobwa kandi ari indaya hari umusambanye ibizira bibera mu murwa ugende ushyirira ikimenyetso ku gahanga k'abantu bari kurizwa n'ibizira bene data ibizira bibera mu murwa ushyirira ikimenyetso k'abantu bari kurizwa nabyo ngarambwira ngo abwira na ba bandi batandatu nyine bafite inkota aravuga ngo mugende mutsembeho amaso yanyu ntababarire bene data ingingo ibarengera abakristo muri ibi bihe turi gusohoramo bya nyuma ndavuga ku kimenyetso abantu b'Imana bagira ibimenyetso n'aba satani bakabigira ndibuka hano iwacu i Rwanda hari ikintu kigaze kubaho kera abarwanya abantu bambara mini imyenda ya mini abanyarwanda mwese murabizi umuntu wese basanze yambaye mini yewe polisi igaterura bakajyana ukajya gufungwa ugataha wiyemeje kwambara imyenda wikwije ariko igitangaje n'abasirikare barabirwanya ikintu cyo kwambara mini
ariko icyo gihe kuko abantu b'Imana bagira ibimenyetso n'abasatani bakabigira. Satani yahise aca mu batayeri kugira ngo abakozi b'Imana mbese abakozi ba Satani bagira ibimenyetso. Haduka amajipo maremare agera hasa kubura ariko bakayisatura imbere bakayigeza ku kibero imbere ndani bakarenga kwivi kagera ku kibero. Iyo jipo ku buryo umuntu atera intambwe kibero cyose kikajya hanze bayita ngo ni mpime Kagame. Ibyo mvuga abanyarwanda barabizi ni ukuri. Iyo jipo ni uko bayise bikwira igihugu cyose ngo bari guhima perezida kuko yarwanyije kwambara ubusa. Kigezaho abayobozi babona batabivamo kwirirwa barushanya no kwambika badashaka kwambara. Bene data muzacunga ibimenyetso by'umuntu urwaye burya n'umurwayi wo mu mutwe n'abasazi hari igihe biyambika ubusa kandi ari umugabo ukuze. Biragatsindwa kubuza ubwenge Imana yaguhereza ubushobozi ukiyambika ubusa. None n'aba banyamatorero bakagombye kubirwanya bakigisha abantu kwambara imyambarire ugasanga baravuga ati ibyo Imana ntibireba ikireba ni umutima. Ninde wabashutse? Ehe, imibiri ni isengero z'umwuka. Nuko bene data mwirinde kuyitera ubusembwa aho tuhave twikomereze nk'uko isengero zakinzwe turi mu gihe n'ahandi Imana iri kwambarizwa uretse muri twebwe m'imbere. Nuko kandi na kera mwigira ikibazo cy'isengero abazifite kera isengero zitabaho ba Aburahamu bateraniraga he ba Yobu bateraniraga he? Kubaha Imana ntibigombera mu rusengero. Ni wawe wakubaha Imana bikagenda neza. Yemwe bantu muri kujya mu butayu kandi bibujijwe n'Imana yagiye ibivuga mu masengero ko bufunze munyumve neza. Bene data Yesu yaravuze ngo nusenga uzinjire mu nzu yawe ukinge so wa mu ijuru umenye ibyihishe azabikwitura. Ntabwo gusenga Imana ari ukwirirwa urushyanya na polisi cyangwa n'abasirikare ako ni akavuyo. Uko si ugusenga ako ni akavuyo. Bene data niba ushaka gusenga kora ibintu Imana ireba si ngombwa ngo abantu babibone ahubwo iyera yo mu ijuru izabikwitura. Mwigaze mubona igikundi cy'abarozi byibuze bagiye hamwe bakajya kuroga mukabibona. Niba utabana ba Satani bamenye ubwenge ab'Imana ntimugire ubwenge. Mugire ubwenge kuko Imana bifuzamo ubwenge ako tukarenge. Ndi kuri iri jambo ryitwa ikimenyetso ngo nuko ijwi ribwira bavandi ngo mugende munyure mu murwa amaso yanyu ye kubabarira. Ntabyo kureba amataye imisaya irambuye ngo agashinya kumukara oya usangwa nta kimenyetso mu gahanga ke k'Imana cy'amaraso y'umwana w'intama amaso yanyu ye kubabarira. Abasore y'abamajeya abaniga n'abajya mu muhwanye niba nta kimenyetso afite mu muhwanirizemo ingingo irengera ni ikimenyetso. Kuba ari bishop yaba padiri yaba inde papa nta kimenyetso abwira ba bandi numva ngo naho yaba ari umutegetsi udafite ikimenyetso cy'Imana amaso yanyu ye kubabarira. Ariko umuntu ufite ikimenyetso mwe kumwakura ngira ngo ni inda ya Rahabu kubwa ineza yari yakoze ahisha abatasi bamuhaye agashumi nk'ikimenyetso kugira ngo atazapfana n'abantu b'i Yeriko. Bene data Imana yera yo mu ijuru ibashoboze kugira ikimenyetso dore n'isi yatanze ikimenyetso. Turikumva ngo hakozwe ka microchip kandi bari guhatira abantu benshi kugashyirwaho ariko noneho ndabwira abantu ngo mumusenge mwiyirize ubusa iminsi itatu bakristo. Ndabibwira abantu b'itorero mudafite ibindi byifuzo musaba ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama mu gahanga kanyu ubwo umurimbuzi agiye gutambuka n'inkota kugira ngo mubashe guhatambuka mudafitanye ikibazo na marayika. Abantu batinya isi ariko mutinya iyera yica ubugingo ikica n'umubiri. Nuko ngo kandi muhere kuri abo basaza b'imbere y'inzu yewe n'abana batoya bavuze ngo utagira ikimenyetso. Mwibuke ko birivuga ngo nzahora abana gukiranirwa kwa basi. Ni ukuvuga ngo rero ngo n'abana badafite ikimenyetso nta santima zihari
abo ngabo muri imbuzi batambukeho nyine abo bari imbuzi batambukeho n'inkota ngo kandi nabo basaza abo basaza nta bandi bari imbere y'inzu na batambye ba pasteur bashumba ntacyo dupfa tugabana isambu imana iri kumbwira ngo ikibazo sisengera uko zifungurwa irambwira ngo ni mubanze mwegerane musenge kandi beshi mwiyeze ibyaha byinshi beshi mwababaje imana mwi kugira ngo uburakari bwotsa bw'imana butabamanukira kandi mwibuke ko inyuma imbere yanyu nubwo mwabaye abatambye arabo mwasimbuye bashumba ntagari mwe ba mbere mubaye abashumba nguko namwe inyuma yanyu hari abandi bashumba kubw'ibyo bibatere kwicisha bugufi mu maso y'Imana kuko ayo matura ataraza mutara abashumba mwari muriho nukuri amaturo bataragwereza inshingano wabagaho nubundi niba wubaha Imana uzakomeza ubeho ntagi kibazo ari amaturo abantu bari kuramya Imana yigeze kumbwira ngo mwitorera imi bigirwamana bibiri ibi byo ni ijambo yambwiye kera irambwira ngo ikigirwamana cya mbere kitwa ifaranga ngo abakomeye n'aboroheje bari kukiramya ngo ifaranga abantu bari kubarara hasi ifaranga rigiye gutuma abantu benshi babura ubugingo ngo ifaranga ngo ritumye abantu benshi barimbuka irambwira ngo ikigirwamana cya kabiri mu itorero kitwa icyubahiro ngo cyubahiro atumye abantu batiha n'ibyaha cyubahiro atumye abantu batagera ku musaraba cyubahiro yabujije abantu kwicisha bugufi ngo borohe bamenye ko icyubahiro ari icy'Imana ngabwira abakozi b'Imana baba internationale ba evangelista bakomeye mwicishe bugufi niba na ba Pawulo barakoreshwaga ibitangaza bagahagurutsa ibirema bagahumura impumyi abahumye bafite ubumuga ndababwiza ukuri bararengaga Pawulo akavuga ngo ndi umugaragu w'imbura mumaro yewe wewe usengera umuntu yarwaye giripu kabeshya ngo ngukiza abantu uri indukiza n'Imana ikiza wabaye igikoresha Imana irikorera mwikuriye kwicisha bugufi izina ry'Uwiteka rigashyirwa hejuru y'amahanga yose murakoze ahangaha turi kuganira kuri iki kimenyetso Kayini mwese muzi neza ko yari yahemutse yica mukuru we nabwo bapfuye ku kibazo cy'uko yakoze neza Imana ikamushima buryo ishyari ni irya kera no mu bakozi b'Imana bari batuye ibitambo Kayini afata udushyimbo afata utuntu two yahinze sinzi niba ari n'ibitoki ndavuga wenda ibyo mbonesha amaso inaha iwacu ibyonzi wenda wasanga yarafashe n'inzabibu sinabimenya ariko mu byo yafashe byose yabijyanye imbere y'Imana Imana ntiyanezerwa igitambo cya Kayini ariko abere murumuna we ngo afata mu matungo nawe yari umworozi afatamo itungo ryiza aritambira Imana izi byiza Imana ikunda ibyiza bene data ntago Imana ikunda ibintu bipfapfanye ntago Imana ikunda abakobwa bagenda babasogongera babasomagura batanga vase ikeneye abakobwa bazima birinze Imana ikeneye abagore bazima ntishaka ibitambo bipfapfanye nuko abera turi igitambo cyiza Imana iramushima byonyine kubimushima byatumye yicwa bene data Kayini Imana iruruka ibaza Kayini ti murumuna wawe arihe umva Kayini uko yashubije Imana yaravuze ngo sindi umurinzi wa murumuna wanjye bashumba bapasiteri mwibuke ko mufite inshingano zo kuragira umukumbi biragatsingwa kuko waburi umushumba utamenye izuragiye naho ziba ariyo mpamvu Imana ishaka ko mwongera kwibuka inshingano zanyu icyo musabwa uretse ko abenshi bagira ngo inshingano no kwiga amashuri no kujya mu ijuru biratandukanye ni byiza ariko icy'ingenzi ikeneye ko muyegera mukayigisha inama ikabere ku murongo ngenderwaho kuko dusenga Imana iriho ivuga ikanakora nuko twikomereze Imana ishaka ko muyiyoboza inzira baravuga ngo sinshinzwe murumuna wanjye bakirisitu mwene se uramushinzwe kuba yaburara uramushinzwe kuba uri kurya ukagira ibyo umena ushinzwe mwene so uramushinzwe kuba yakora ubukwe uramushinzwe ko wamutwerera kuba yabyara uramushinzwe akabona gasukari mwene so ngo sindi umurinzi
wa murumuna wanje imana irarakara iramubwira ngo uzabigica muke mwise imubwira amagambo akomeye cyakoze Kayini yisubiramo arababara aravuga ati noneho ikintu umbwiye kirakomeye uzambona wese azanyica bene data yagize ubwo batinya gupfa kandi yisha abandi njya mbona abarozi batinya gupfa kandi nabo bica abandi nuko burya bene data urupfu ntago ari rwiza ku bantu b'abanyabyaha kuko babagiye habi nuko ngo bituma Imana imushyiraho ikimenyetso ku murongo wa 15 igice cya 4 murongo wa 15 muri cyo gituma umuntu uzicwa Kayini azabihorwa bene data ntago twemerewe kwihorera tumerewe kubwira Imana niba umuntu yakurogeye usabwa kumubabarira ugatanga imbabazi mwige gusaba imbabazi mwige gutanga imbabazi kuko hahirwa ababarira kuko nabo bazababarirwa kandi abicisha bugufi bazashyirwa hejuru aho ngaho nababwira byinshi ku by'ikimenyetso niba Kayini Imana aramushyizeho ikimenyetso kugira ngo batazamugirira nabi bantu b'Imana muharanire gushyirwaho ikimenyetso kera cy'Imana apani ziza microchip ibintu byo muri Erminata nabyo nabivuga nta kibazo Erminata Rosa Kurua ubu farumaso ibigirwa mana imiryango iri gukora ku isi ikorana na Satani ngababwiza ukuri ngo abakristo mube maso kandi mwiyarure imutagwa mu moshya ya Satani mukenewe gushyirwaho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama ari we Kristo Abisirayeli bashyize ku nkomanyirizo z'ingo zabo twebwe dusabwa ku mutima no kugahanga dusabwa kuyashyirwaho amaraso ya Yesu nituri bubaga intama twebwe turabagira inama mu kwikingiza ibi byorezo bigiye gukomeza bishorerana kandi si iki cyorezo cyonyine n'ibindi byorezo biraje ibiraje harimo n'ubushita kwishimagura na mugigirimbura Imana irazohereje Imana yohereje ibyorezo bitandukanye yarambwiye ngo impamvu tukikita indwara amazina turacyaziharaye ngo turacyaziharaye ngo ari igihe azaduka indwara nditubona amazina yazo tukaya tuvuga ngo hadutse icyorezo kiri kwica gutya na gutya bene data mushyirwaho ikimenyetso kugira ngo abari umurimbuzi ufite inkota atazabona hahera murakoze ndasaba abantu batandukira ikimenyetso abantu batari gusenga abantu batari gukora ibyo Imana ishaka batari kurizwa n'ibintu by'ibizira batari kubabazwa n'amakorari yabo yasubiye inyuma batari kubabazwa n'abadiakoni batakikiyegeranya ngo byibuze barira Imana igira ikikora ku itorero abo ngabo mwisubiremo abantu batari bakijya muri za nibature n'ubwo bakinze abantu batari bagisenga muce bugufi dusenge musaba Imana imbabazi bambika imbaraga mushobore gusenga ariko ndabasaba gusenga iminsi itatu abakristo aho bari hose abarwayi nubwo wasenga amasaha ariko usenge musenge usenga mugerageze musenge ariko natumwe ngewe ku bakristo ngo musenge iminsi itatu musabe ikimenyetso cy'Imana mareka b'Imana bashyire ikimenyetso ku gahanga kuko n'abantu bisi bagiye guhabwa icyabo kimenyetso ariko kizaze gisanga mwebwe mwaranje gushyirwaho ikimana reka dusenge mana data nyirise nijuru urera kandi urakiranuka niweho mana yica hejuru y'abakerubi n'abaserafi uhimbazwe gitare cyacu kera uro gushimwa none data mwiza uri hejuru y'abakerubi n'abaserafi ndakwinginze ezu ubugingo bwabeshi buri kurimbuka babara abantu basubiye inyuma abacitse intege abari gusubira mu byaha bahozemo abo bose batabarira ubugingo bakicyumvishira ijambo bakumva bakuriye kwezwa ariko mana ndakwinginze abemera kwicisha bugufu bashyire ikimenyetso marika w'Imana bashyire ikimenyetso kugahanga kabo muri mbuzi kugira ngo natambuka atazabasha guhura na kaga urakoze kubyumvishije batazahura namarira bakarirana n'abisi kandi baraburiwe urakoze kubyumvishije mu izina rya Yesu.